Njewe. Nao ngututse wa mugabo wariko niba wanze ko nkundana n'uyu mukobwa uri imbesire. Aha. No nyumvira. Nuko wenda mukanwa kanje atapfa kuvama igitutsi nguri inyana yimbwa kubujyo nakubwira kuri inyana yimbwa kankaba mvugishije ukuri nkaba mvuze ibintu bisanzwe twumvikana ikindi nanaguhamiriza uyu murakunda ni minsi bari kugwa gatatu rabo wanamaze no gupfa kandi ikindi nakubwira ngo aho uzacahoze nje dahacisha umuriro ikindi worora inkoko norora gaca wambobo ngo ntaziyiturutse njye nimbobo njye gukundana n'umukobwa wanjye turawe njye nimbobo icyaka njye turekane imyaka ibiri irashize igare mu ishuri ifoto ya dogiteri nsabi yibereye mu ishuri hamwe n'ikinyabiziga yayikomeje kuvugisha benshi yewe data we noheri nziza n'umwaka musha muhire guzababera umwaka gw'amata n'ubuki abahombye mu rugo ngugu muri guriya muzahomboye ariko ndakubwira ngo wewe hari igihe bazanakumbaza wa magufa toka kure wantumbiwe daroko kireba po n'umunyarwenya ukomeye cyane mu Rwanda Dr. Nsabi uri mu bakunzwe cyane muri iminsi ndetse azwiho no gusesa cyane abantu mbavuzi kabarya hagaragaye ifoto ye ya kera ari mu ishuri ndetse n'inyuma ye haparitse igare yari komeje kuvugisha benshi Dr. Nsabi ifoto yasekeje bamwe mu banyarwenya bagenzi barimo Clapton Kibonke wanayishyize kuri Instagram ye maze itangira kuvugisha abantu bitewe n'igare babonaga inyuma riparitse mu ishuri umva nundi munsi uzongera bibeshye ukorose ingenzi uzambo umva we wanje turo yakubwiye ngo ukoze mu mabati nkabanyozwa muri ferabeto izo ferabeto nzazivunagura ago mabati nzagarobagura we kinyobi umva we bumbafu uzongera utekeze igipangu uzambona wowe cyakoze ihwa munganya uburebure n'umubyibuho Clapton Kibonke ati mana yanjye Manase ati igare rya directeri ryabikwaga mu ishuri Nsabi abereye sushefu ni benshi bagiye ku mbuga nkoranyambaga maze barandika barashishimura ariko sinakubwira ariko byose byari biturutse ku igare ry'uyu munyarwenya ukomeye cyane mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda arakunzwe cyane na benshi muri comedy ndetse na filime zitandukanye zo mu Rwanda Dr. Nsabi avuga ko yifuza kujya mu rukundo afite gahunda yo kubaka umuryango kuko yubaha cyane igitsina gore atagira urumwari n'umwe atesha agaciro ke cyangwa se namutesha igihe cyamubeshya n'ubundi apfa kuwavutse ibi byose ni imitwe nari guteka kugira ngo mbone amafaranga Imana yo mu ijuru Imana ntuzambambe cyangwa ntwike mu muriro Ayiwe. Nsabimana Eric wamenyekanye nka Dr. Nsabi akomoka mu karere ka Musanze ahazwi nko mwibereshi yatangaje yuko atiyizi mu rukundo bitewe n'imyumvire ye ku rukundo ndetse we n'intego zarwo mu kiganiro yagiranye na Inyarwanda Dr. Nsabi yatangaje yuko akiri ingaragu kandi ko nta mukunzi afite kuko yifuza gushaka ubuzima ndetse no kubaka ibikorwa bye bikabanza kugera aho yifuza akazabona guhitamo bazabana ati uburyo mba niburiye umwanya kubonera undi muntu atari njyewe sinzi urukundo naba mukunda uko rwaba rumeze ngo inkoni ihere igihe kizagera atangaza umukunzi we n'umunyarwenya akaba n'umukinnyi wa filme Dr. Nsabi yakuranye inzozi zo kuzaba umuntu ukomeye binyuze mu mpano yumvaga yifitemo zirimo gusetsa atungurwa no kugera kuri izo nzozi ku myaka itarenze 25 kubaka izina kwe ndetse no gusingira inzozi byasunitswe no kumenya icyo ashaka kugiharanira kwihangana ndetse no kurangwa n'ikinyabupfura mu byo akora byose umunsi ku wundi umwe mu banyarwenya bakunzwe cyane mu Rwanda Dr. Nsabi yamenyekanye cyane muri comedy zitandukanye zirimo Dr. Nsabi comedy ica ku irebero TV ndetse n'izindi zitandukanye ashimira cyane abakunzi bakomeje gukurikirana ibihangano bye no kumushyigikira kugira ngo atere imbere yagure n'ibikorwa bye si ukubabeshya nanjye ndamukunda
imyenda ndi gucuruza wagwamo niba urukumbu ushoboye kugwamo kuko nkaka ngaka kukajana kunuza byo bagabigize nge nakwiyamye ye mukoka hafi akazi ke kazi imbere ya byose urukundo akazarujya amageze ku ntego ze atanga ibyishimo kuri benshi bitewe n'urwenya agira yaba kina cyangwa asaganira mu buzima busanzwe nta gushidikanya ni umunyarwenya wa mbere ukomeye muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'inkiko z'igihugu cy'u Rwanda waba ubyemera cyangwa se utabyemera ubifata uko niba ukoresha imbuga nkoranyambaga ntakabuza uzi dogiteri Nsabi cyane yuko biguye yuko wanyarukiraho ngo ufungure telefone cyangwa se mudasobwa wakoreshaga utabonye rumwe mu nzenya ze zitembagaza benshi ibyo nibyo abantu bari mu gukora giye kumva nganza ngushiremo agapera wundi Nana, kaza waje tugakini tamana kweto kweto fashananje ndumwana binyanga ndimanyanga ibyo bintu nibigiye kuririmbira abantu bakoze ubukwe bakishima bagatabishima n'abashyitsi babo oke ngibyo kuririmba biranze nakandi kazi ko mubuko wamba Nsabi w'imyaka 26 ubusanzwe yitwa Nsabimana Eric avuka mu muryango w'abana bane barimo batatu b'abahungu yatera urwenya akunze kugaragara yambaye amadarubindi yayahengetse ingofero ikote rifunguye ririmo karavati imbere ipantaro yitise ndetse n'inkweto za bodaboda n'umusore udakunda kuvuga menshi mu buzima busanzwe ariko agira uko asetse uwo baganiriye bitewe n'ibimenyetso abakora ndetse we n'amagambo agenda nagamo gake gake Mu bisanzwe yize MCB imibare ubutabire n'ibinyabuzima ni mu mashuri yisumbuye gusetsa kwa dogiteri Nsabi ntabwo ari ibyubu mu kiganiro yageranye n'ikinyamakuru igihe.com cyano mu Rwanda dogiteri Nsabi yagaragaje uko abamubaga hafi kuva kera babonaga yuko azi gutera urwenya cyane no kuva mu buto bwe ari wowe wabashaga gusetsa umubyeyi we aha yagize ati ibi ni ibintu byari byoroshye kubona ko nzi gutera urwenya uko nitwaraga nibyo nakoraga byose byagaragazaga yuko nshobora kuba umunyarwenya iyo twabaga turi kuganira mu rugo mama ninge wamusetsaga mu bavandimwe banje nta bundi bufindo nakoze ni ibintu byagaragaraga ariko bitari byakabona umurongo muzima w'umuntu yabiha udogiteri Nsabi avuga yuko ngo byakomeje kugeza ubwo yajyaga mu mashuri yisumbuye noneho bya bindi abantu bambonagamo kera byaje gukura nkiri kwiga mu mashuri yisumbuye mu 2016 cyangwa se 2017 byatangiye nkini kinamico imbona nkubone muri icyo gihe nagize uruhare mu ikinamico mu ishuri atari njye w'umukinnyi w'imena ariko ibyo nagombaga gukina nabikinnye neza biduhesha igikombe binantera imbaraga ariko umaze kugira kamenyero n'agasundurutso ibintu ntaho uri kubyubahiriza neza n'ukuri kw'Imana kanje mbaga nabyubahirije byose ngabishira ku murongo oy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 o
ibintu rero byo kubimbwa ibintu byo kumwaza umuryango wawe ibintu byo kugendura se by'abandi bantu mukorana gakazi dore munakoraga akazi kagoya cyane akazi k'igisirikare ntahari akazi kiyoroheje mubaga mwagowe mwavunitse cyane urukumva n'ubundi munsi ntuzongere sibyo ntuzongere ute we civilian makayabo uyu musore yakabije inzozi ze ubwo yari muri media club ku ishuri iyi club yahuzaga abanyempano batandukanye barimo abakina ikinamico abahanzi n'abandi ndetse binatuma bicyamamara aho yigaga Dr. Nsabi avuga yuko mu gushaka kwiyemeza ibintu bitoroshye kuri we ubwo yajyaga kwiga mu mashuri yisumbuye mu cyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye yahisemo kwiga MCB uyu musore uvuga yuko yari afite impano nyinshi yashatse ikindi cyamubesha asoje amashuri yisumbuye
abona icyo yashoboraga gukina ari filime zisetsa. Agaragaza ko kumenyekana yabiharaniye kuko yamaze igihe yitoza ibintu bitandukanye ubwo yashakaga ko yamenera muri sinema nyarwanda. Ati naje kugira amahirwe menya imbuga nkoranyambaga ntangira kuzikoresha, naravuze nti ngiye kubikora kandi ndabizi abantu bazabireba. Mu ntangiriro ntabwo byari byoroshye ariko nyuma abantu bagenda babikunda. Mu mwaka w'2020 nibwo Dr. Nsabi avuga yuko yatangiye kumenyekana biturutse ku mashusho ye yasakajwe abantu bakamwishimira. Imvano y'imyambaro ya Dr. Nsabi n'urimi rw'ikirera. Uyu musore agira imyambarire imwe iyakina filime zisetsa, akaba nayisangije wenyine mu bandi banyarwenya mu Rwanda. Avuga ko yayitekereje kubera yuko abantu bafataga amashusho bagakatama amazina ye yabaga yashyizemo. Nesiki ako byavamo nkawe ninde wagutoye muri iki kiganiro turimo? Ntiwivanga mu biki se? Ninde waguhuru? Ninde wakubwiye ngo uzutabare? Hano ni mu muhanda gwa leta. Muhanda wa leta se ni uwaso? Ni ugwa leta. Devu mva nkubwire ikintu. Yomuja kubibwiranira iwanyu. Ase wacishetse? Yego rata mabuzi. Devu mva njye nkubwire ikintu cyangwa winkora hariko. Nakubwiye ngo njyewe ikintu nshaka kukubwira cyo. Mbabarira ntuzongere kumpamagara ugiye kumbwira ibintu nk'ibi. Ni urukundo, urukundo ni rwo rutuma ngo urahora, urahora. Ati abantu bafataga amashusho bagakatama amazina yanjye, nza guhagarika kwambara imyambaro itandukanye, ntangira kwambara kuriya mubibona. Uyu musore yatangiye ibyo gutera urwenya yifashishije imbuga nkoranyambaga nka Instagram, nyuma aza gutangira gukorana na sheni ya YouTube yitwa Irebero TV, yamufashije kugeza ubwo yahuye na Kiramani uzwi muri filime kuri YouTube, ari nawe bakorana bya hafi ubu bafatanije n'uwitwa Mitsutsu Nyambo ndetse n'abandi. Dr. Nsabi avuga ko sinema imaze kumwubakira ubuzima ku buryo abasha kwitunga no gufasha abandi bamwitabaje. Abakiri bato baramukunda cyane, yatwaye ibihembo bitari bikeya. Ubusanzwe ababyeyi bamwise Nsabimana Eric, we yita Dr. Nsabi, yavutse mu 1999 avukira mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda. Ni umwana wa kabiri mu muryango w'abana bane, abahungu batatu n'umukobwa umwe, akaba ari nawe mukuru, akaba afite ababyeyi bose. Yagize amahirwe yo kwiga arangiza amashuri yisumbuye, arangiriza muri GS Muhoza i Musanze. Ariko Noheli bagatuyikumbe cyane pe. Ibi bintu ntahari byo ni ikibazo gikomeye cyane. Kugira ngo ikibazo cyo gukumbura Noheli rero gikemuke, njewe Nsabi uko muri kumbona. Dr. Nsabi yakuze abona umubyeyi we Ndabara papa we akora akazi k'ubufundi, ni mu gihe nyina ateraga amarangi. Niko kazi kari kabatunze bakoraga, nubwo rimwe na rimwe kaburaga, ariko avuga yuko uko bagendaga bamenyana n'abantu benshi nako akazi kabonekaga. Dr. Nsabi amaze gutwara ibihembo byinshi bitandukanye. Icyo gihe wavuga yuko yatwaye igihembo ngo hari n'amarushanwa yo gukina ikinamico, ariko byari ukuvuga ku bana bafite ubumuga uburyo bagombaga kubana nabo muri sosiyete, mu mashuri ndetse no guharanira uburenganzira bwabo. Icyo gihe yakinnye neza batwara igikombe baba ba mbere, ni naho kandi yanatangiriye aramenyekana, akomeza kubikora mu bigo byose yizeho, haba mu makarabu akora ibintu by'imyidagaduro, ugasanga n'ubundi arabishoboye ikigo cyose yigagaho, wasanga gazwi mu bintu bijyanye n'urwenya no kuvuga makuru. Ku kijyanye n'izina yisemo gukoresha mu mwuga yinjiyemo, izina rya Dr. Nsabi, byose ngo bifitanye isano nawe ndetse n'ibyo yize. Nsabi tugeze mu miryango z'iwacu. Rero Nsabi nagukundaga ndabizi rwose, nakubahaga cyane pe, wananinyaga wanambo nagukumva ubwoba burazamutse. Ngo nagutinyaga nyatuganiye ibintu byinshi, hari umwe muri twa kavuga ibitari byo. Ati aho iryo zina ryavuye, ikintu cya mbere cyo nkunda inkomoko yanjye, si nkunda kwihakana uwo ndi we bitewe naho ndi cyangwa se nshaka kugera. Icya mbere
naravuze ngo niba nshaka kuba icyamamare ntabwo ngomba kujya kure y'amazina yanjye ngo nyihakane, ahubwo mu gice kigomba kugira amazina nzitwa hagomba kuzamo izina ryanjye, niho navanye insari. Irya dogiteri ryaje bitewe n'ukuntu nize MCB, kandi iyo umuntu ayize neza aba umuganga, noneho njye narayize ariko byarananiye, ndavuga ntereka nubwo ntabigezeho ariko naravunitse, ntabwo ngomba kwirengagiza imvune navunitse nubwo byananiye, mpita mfata dogiteri gutyo. Noneho bihita bihurirana n'ukuntu hari hadutse ijambo rigezweho ryakora umuti, ndavuga nti se hazajya hakorwa imiti nta muntu wo kuyivurisha uhari, ndavuga ngo ngomba gushyiraho ka dogiteri kugira ngo imiti bakoze njye nyivurisha. Nubwo agifite urugendo runini rwo kugenda, dogiteri Nsabi avuga ko byibuze ubu ngubu yishimira aho izina rye rimaze kugera kuko ryamenyekanye cyane mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Kandi gucuruza kandi dore mukobwa, dore abakobwa baragowe barongera kunkuronda gutumura. Sha tumure byo ngaho. Ongera unkore gutumura. Fasha nkore. Kirivanga ku bantu barimo barankatira nawe ukazuzana ibiga. Ngaho ni buri umusore nyibambe. Were kwigire kuganirira rahita. Wewe nande muje kuganira ko bari kukwanga ndikumva. Niba uri gucuruza imyenda wakayishururiza ku ruhande cyangwa usukaje kuzunguziza ku ruhande. Kwipanga reka abana kwange ni mu gihe. Nanje niyo naba ndi umukobwa ntawo nagukunda. Ntawo ngukunda ga ntawo ndi mu gwego gwawe. Ntawo tungana ntawo dusa nta bwiza ntago akarabye. Yemwe ubugufi nibwo wiyusuriye gusa. Usa n'igiharamba. Rendurira ngo ngwe nguhurukunda urukunda si warukura. Wera kwere gusa. Wowe nanu urasoje se nakubwira ngo nawe uri kugwego rwanje nta namafaranga ugira. Ugenda ngo ugenda rero ugenda. Era kwera gusa. Ntanjye ubwo nicyo kinyobeye. Ahubwo ntari n'ubwo. Igihe nabyuka no munsi mubi. Na urahahamwa agashaka. Izina do giteri nsabe rimaze gukura. Kuko icyo ngenderaho mvuga yuko rimaze gukura. Nuko rizwi n'abantu benshi cyane ubona ari abantu byazamutse bikajya mu yindi ntera. Ni izina ryazamutse rijya mu yandazwe dufite mu gihugu. Akora umwuga wa sinema. Ku kijyanye n'ikintu cyamugoye mu rugendo rwo kwinjira muri sinema, yagize ati "Ikintu cya mbere cyangoye ni ukwisubiza ikibazo cyanzihangana ngeze ryari, ariko kubera Imana no gusenga byamaze gucamo." Ahamya yuko umwuga akora ari umwuga ushobora gutunga umuntu ndetse kandi akurikije ibyo agenda abona nta kintu kimuhungabanyije, abona yuko ariho hazava ibimutunga n'abazamukomokaho. Dogiteri Sabati, ngumye mu murongo ndimo ntagize ikimpungabanya. Ni ibintu bishobora kuzangira umumaro ku buryo bishobora kuntunga nkatunga n'abandi. Imyambarire ye iri mu kazi ni ikintu yatekereje gishobora kuba nk'ikimuranga kugira ngo bimufashe kuzamura izina rye mu buryo bworoshye kandi vuba. Ati "Niba ari urwenya ninjiriyemo ugomba kundeba ugahita utangazwa n'uko meze bikagutera kunyitaho." Ndavuga ikintu cyatuma umuntu andeba bwa mbere agatungurwa cyangwa agahita mfata mu mutwe niki? Nuko kwambara ibintu bitandukanye, mpitamo gukoresha ingofero, nkoresha karuvati, amarinete, ikoti n'ipantaro n'inkweto za bodaboda. Avuga ko yari afite inzozi zo kuzaba umuhanzi cyangwa se umushushanyi, gusa nateganya yuko mu minsi iri imbere hari indirimbo azasohora. Haguruka ture kutsuboya. Haguruka ture kutsuboya. Njye nsabe njye ko nda. Irasi. Irasi byurasi. Eh? Ndasa. Munas. He. Arenza wiki. Uretse iby'ubwana ni ibintu byinshi umuntu yumvaga azaba. Ariko ngiye kubera impano niyumvagamo ikintu cy'ambere cyazaga imbere y'ibindi byose no gukina filme no kuzikora. Icyakabiri no kuririmba. Hagakurikiraho gushushanya. Nibyo bintu bitatu niyumvagamo ko nshobora kwerekezamo. Nta ndirimbo ndakora ariko mu mishinga yanjye iri imbere ndabiteganya, mbavuga nti hari igihe muzajya kubona mukabona mbatayemo. Ikintu cyamubabaje mu buzima bwe ni uburyo aba yarakoze cyane bimugoye ngo azamuke, ariko yamara kuzamuka niryo zina yishimira aribonye nabyo bikamubangamira. Icyo yishimira nuko yabonye urubuga nyurizaho ibintu bimuri mu mutwe mu buryo bworoshye kandi bikagera kuri benshi. Yakindi yishimira nuko byatumye yunguka inshuti nyinshi.
urimunez nago magufa gawe ndikubona gasitaye neza ubu ujuraja urebe ko haja akanyama we gasopo attention oye wazi wazi rukumbwiri kwaje mu mito we wakoneke ko imbere yawe we wari wabona ifoto ya wapfuye narakubonye we wagiye wakigo gi doruko kirewe doruko kisana ko wo umuntu usa n'icyaha wowe urebe ugasanga umukobwa yagukunda wowe pumbafu gusa kimwe mu bintu yakoze akiri umwana n'uyu munsi atajya yibagirwa no buryo yigeze kuva mu karere ka Musanze akajya Nyabihu n'amaguru kubera urukumbuzi ngo yarakumbuye mushikiwe agenda atanasabye uruhushya dogiteri Nsabe avuga yuko nta mukunzi afite bwa mbere ababyeyi be babona ibyo akora ntabwo bumvaga uburyo byazavamo ibintu bifatika ahubwo bamugiraga inama yo kujya mu gisirikare cyangwa mu gipolisi ubwo ubuzima butangaje ubuzima buhebuje bwa dogiteri Nsabe ntabwo nibagiye uburyo yigeze kuvuga yuko hari igihe yigeze kugura umukobwa yakundaga biswi ariko kandi ngo bikarangira amukatiye ibizwi ngo kumutera indobo icyo gihe ngo byaramubabaje cyane ntabwo azabyibagirwa